Yesu ashimwe mukundwa w'umwami, ndagusuhuje nguhaye ikaze mu mwanya mwiza w'ijambo ry'Imana. Wahisemo neza kugera ahangaha kuri Given Peace Ministries. Niba utari wakanda subscribe uze gukandaho kugira ngo ujye ubona ibiganiro byinshi byiza kandi tuzakurikizaho. Wahisemo neza gufatanikanya natwe uru rugendo rwiza rwo mu mwuka. Reka tuganire ijambo ry'Imana riboneka muri Matayo ibice 10 umurongo wa 29 kugeza kwa 31. Mbese ibishwi bibiri ntibabigura ikuta rimwe, ariko nta na kimwe kigwa hasi ngo gife so atabizi. Ndetse n'imisatsi yo ku mitwe yanyu irabazwe. Nuko nimutinye kuko muruta ibishwi byinshi. Ndakwibutsa mwene data ngo ntutinye kuko uruta nawe ibishwi byinshi. Ndagira ngo nkubwire urukundo rw'Imana, ndagira ngo nkwibutse agaciro Imana iguhereza, ndagira ngo nkwibutse ijambo rikomeye yuko uri uw'agaciro kenshi mu maso y'Imana. Reba kuntu uri uw'agaciro, watumye ujya mu mugambi w'Imana. Ntabwo uri impanuka kuba warabayeho, byatumye Yesu Kristo asiga ubwiza n'icyubahiro mu ijuru, aramanuka aza mu isi, arangije aremera arapfa, afata igihano cy'ibyaha kugira ngo njye nawe tugire agaciro gakomeye, kugira ngo njye nawe duhindurirwe identite, twitwe abana b'Imana. Reka tubivuge mu bice bine. Turabivuga mu buryo bwa mbere. Imana irakuzi kandi iragukunda. Nturi impanuka. Imana yaremye umuntu mu ishusho yayo kandi igira umugambi mwiza ku buzima bwawe. Yeremiya 29 umurongo wa 11. Bibiliya itubwira ko Imana izi buri kantu kose kakwerekeyeho, yewe n'imisatsi yawe Imana irayizi kuko irayibaza. Ibi byerekana ko ufite agaciro gakomeye mu maso yayo. Mukundwa, Yesu aragukunda. Kabiri, agaciro kawe ntikava kuri wowe, ahubwo kava ku Mana. Isi ishobora kugerageza kugena agaciro kawe hashingiye ku butunzi ufite, hashingiye ku mpano cyangwa ku cyubahiro. Umuntu yaguha agaciro akenshi bigendeye ku cyo uri cyo, umwanya w'ubuyobozi, cyangwa se icyaguteganya uzamuhereza, cyangwa aho uzamugeza, cyangwa impano ufite, cyangwa aho uzamufata ukuboko. Ariko ndakwibutsa ikintu gikomeye. Imana ikunda abantu atari uko babikwiriye, ahubwo kubw'urukundo rwayo rudashira. Abaroma 5:8 niko havuga. Yesu yatanze ubugingo bwe kugira ngo akize abari barazimiye. Ibyo byerekana ko agaciro kawe ari agakomeye cyane. Yesu aragukunda. Ndakwibutsa uri uw'agaciro kenshi mu maso y'Imana. Gatatu, ntugatwarwe n'ibitekerezo by'isi. Imana yemeje agaciro kawe. Byumve cyane, Imana yemeje agaciro kawe. Satani ashaka ko wumva ko nta gaciro ufite, ko wibagiranye, cyangwa ko ubuzima bwawe ari ntacyo buvuze. Ariko ijambo ry'Imana rivuga ko uri umwana wayo, wahamagariwe kugira umugisha, wahamagariwe kwezwa, wahamagariwe kugira identite nshya, wahamagariwe kuba umwana w'Imana. Nta kintu na kimwe gishobora kugutandukanya n'urukundo rw'Imana. Ngo mbese ijambo ry'Imana mu Baroma 8 umurongo wa 33, ngo mbese ngo ko ninde wantandukanya n'urukundo rw'Imana? Yesu yaradupfiriye, Imana iradutsindishiriza. Ninde wadutandukanya n'urukundo rw'Imana? Uyu munsi twinjiye mu muryango w'Imana. Uyu munsi turi abana b'Imana. Uyu munsi Yesu atwitabera. Uyu munsi Yesu atwita abaziranenge. Biturutse he? Biturutse ku gushaka kwayo, biturutse ku rukundo rwayo rwinshi rwatumye imanuka ikemera kwitanga, atanga umwana wayo w'ikinege, araza aradupfira kugira ngo uzamwizera, kugira ngo uzamwizera, kugira ngo uzamwizera azahabwe ubugingo buhoraho, kugira ngo uzamwizere azaba umwana wayo, kugira ngo uzamwizere azinjire mu rukundo rwayo, kugira ngo uzamwizere azinjire mu masezerano yayo, kugira ngo uzamwizere azamenye agaciro afite muri Kristo. Mwene data, ndakwibutsa uri uw'agaciro kenshi mu maso y'Imana. Kane, ibuka ko uri uw'agaciro muri Kristo Yesu. Ndagira ngo nkwibutse ujye umenya icyo wagizwe cyo muri Kristo. Umenye icyo wagizwe cyo muri Kristo, ntabwo wakwiheba. Umenye icyo wagizwe cyo muri Kristo, ntabwo wagira ubwoba ngo wirwe wahangayitse.
umenya icyo wagizweho cyo muri Kristo, ntabwo wamenya ibibazo biriho ngo nurangiza ugira agahinda gakabije urware depression. Ndakubwira ijambo rimwe, Yesu yaravuze ati umuntu yakunguka iki? Ese umuntu yungutse isi yose ariko akabura ubugingo byamumarira iki? Mariko 8:36. Ibi bivuze ko agaciro kawe atari ibyo ufite, oya, cyangwa ibyo wagezeho, oya, ahubwo ni umubano wawe n'Imana, ni isano ufitanye n'ijuru, ni isano riri hagati yawe n'Imana, ni ibanga ry'uko wagizwe umwana w'Imana. Yesu akwita nde? Yesu akwita nde? Uwo yacunguje amaraso ye akamuha ubugingo bwe. Uwo nguwo Bibiliya iramuvuga, ikamuvuga mu Bakolosayi igice cya mbere umurongo wa 22, ngo noneho ngo niyo mpamvu ngo yiyungishije namwe urupfu rw'umubiri we kugira ngo abashyire imbere y'Imana muri abera, muri abaziranenge, mutagawa. Imana iyo wamaze kwinjira mu rukundo rw'Imana, iyo wamaze kumenya icyo Imana igushakaho, iyo wamaze kumenya icyo ko Yesu ari wowe yapfiriye, iyo wamaze kumenya ko ari wowe Yesu yazukiye, kuva uwo mwanya ujya uvuga ngo noneho ndabizi neza ko uyu munsi atari njye uriho, ni Kristo uriho mu buzima bwanjye. Ibyo nzakora byose nzabikoreshwa no kwizera umwana w'Imana wapfuye akanyitangira. Ibyo ngibyo bizana assurance yo gushira ubwoba, ukamenya ko ufite ubugingo buhoraho, ukagira icyizere cy'ubuzima. Ntuterwe ubwoba n'ibyo ubonye, ntiwamburwa agaciro n'ubukode, ntiwamburwa agaciro n'urubyaro rwanze kukumvira, ntiwamburwa agaciro n'ibihe by'ubukene, ntiwamburwa agaciro n'ibihe bitagenda neza, ntiwamburwa agaciro n'ibihe by'intambara, ahubwo ukamenya ko uri uw'agaciro kenshi mu maso y'Imana. Nshuti mukundwa, ndakwibutsa ibanga, uri uw'agaciro kuko Imana ikwita ngo mwana wanjye, umukiranutsi wanjye. Uri uw'agaciro mu maso y'Imana. Icyo wakora rero, izere ko Imana igukunda by'ukuri, izere ko Yesu yagutangiye, kubera yuko ngo kubw'urukundo rwinshi yakunze abari mu isi, kandi abo bari mu isi wihereho. Yabwiye Yeremiya ngo yewe Yeremiya we, ngo narakumenye ntari nakurema, narakumenye ndangije ngo ndakweza, ndagutunganya, ndakugira neza, nguhereza ibikenewe byose kugira ngo uzambere umuhanuzi uhanurira amahanga. Waje utari impanuka, uri muri destiny y'Imana. Izeze umutima, uhamye icyo wagizwe cyo muri Kristo. Sangiza abandi urukundo rw'Imana kugira ngo nabo bumve ko bafite agaciro imbere y'Imana. Reka dufatanye gusenga Imana. Nawe uri uw'agaciro mu maso y'Imana, uri uw'agaciro mu maso y'Imana. Mukundwa, ntiwamburwa agaciro n'ibihe uri gucamo, ntiwamburwa agaciro n'ibindi byose. Nuzajya umenya ko watsinze urupfu, nuzajya umenya ko Yesu yagutsindishirije ugatsinda urupfu, uzamenye ko ufite agaciro imbere y'Imana. Data, mu izina ry'umucunguzi wacu Yesu, Mana mwami wacu, ndagushimiye kunzi kandi ukankunda. Mfasha kwibuka ko ndi uw'agaciro mu maso yawe, kandi ko agaciro kanjye kava kuri wowe. Mbimbaraga unkomereza amaboko, isi yose ivuga icyubahiro cyawe. Mwami turagushimiye, mwami tuguhaye icyubahiro, mwami tumenye icyo watugize cyo, mwami tumenye ijambo ryawe, ikuntu rivuga, ukuntu ritwita. Ijambo ryawe ritwibukije yuko ngo n'ibishwi nta kigwa hasi ngo utabizi. Mwami ngo n'imisatsi iri ku mitwe yacu ngo irabaze. Mwami agaciro kacu uduhereza turakazi mwami, turakamenye, turagahishuriwe, tumenye ko turaba agaciro kenshi mu maso y'Imana. Turagushimiye ko watanze umwana wawe w'ikinege, turagushimiye ko watugize abera, turagushimiye ko watugize abaziranenge, turagushimiye ko waduhaye ubugingo buhoraho, turagushimiye ko watumaze ubwoba bwo kurimbuka. Mwami tukweretse ibyo duhura nabyo bigashaka kutwambura agaciro kacu, mwami kugira ngo mwami utwongere imbaraga z'umutima, uducire inzira ahataringaniye, uharinganize kubw'ubuntu bwawe. Ndashimiye mwami buri wese wafashe umwanya tukabana muri iki kiganiro. Musabiye umugisha mu izina rya Yesu, musabiye kwaguka, musabiye gukomezwa, musabiye gukuba icyaremwe gishya muri Kristo. Niba atari yakira agakiza, buri wese mwami musabiye kugwiza amahoro yawe. Reka nze umugisha wawe, ukuboko kwawe kwiza kube kuri bene data none n'iteka ryose.